niyo amaze kubabarirwa ntibongera kumucira urubanza rwo gupfa, ababariwe. Amen. Ariko Yesu wadukijije urwo rubanza twari tugiye guterwa amabuye mu maso, yaravuze ngo mugende ntimuzongere gukora ibyaha ukundi. Haleluya, haleluya. Impamvu yapfuye ni iyi rero, yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho kubwo wabapfiriye akanabazukira. Niyo mpamvu Yesu yadupfiriye, si ukugira ngo dusubire kwivuruguta nka ya ngurube, ahubwo ni ukugira ngo tubeho tumubereyeho we gusa. Amen. Tumukurikira inzira tuyoboramo yose. Haleluya. Shatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Ubwo watubanjirije, kuko watubanjirije Yesu, tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu gakiza. Ubwo watubanjirije Yesu, tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi Yesu yo kutugeza mu ijuru. watubanjirije, ubwo watubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. watubanjirije, ubwo watubanjirije tuje Yesu tuje gukurikiye, tugera ikirenge mu cyawe tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. sinahora mbaririza urugendo rwawe, sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu, urugendo rwawe Yesu, cyangwa se ngo nshidikanye, cyangwa se ngo shidikanye, kugukurikira mwami Yesu, kugukurikira Yesu, umurimo wanjye nuwo, kugukurikira Yesu no gukomeza inzira nk'uko wayimenyeshe. Umurimo wanjye nuwo, kugukurikira Yesu no gukomeza iyo nzira nk'uko wayimenyeshe. Umurimo wanjye nuwo, kugukurikira Yesu ubuzima bwanjye, komeza iyo nzira nk'uko wayimenyeshe. mu gihe mu gihe hagize hagize icyaza, icyaza kikanesha inzira yawe, kikandemerera, cyangwa kikademerera muri urwo rugendo mfite, urwo rugendo uzazuca uwo mugozi, uzaba umushuti, nezezwa no kurorwa, ubwo nguko
unganiriza imigambi unganiriza imigambi niba naniwe uzanyibutsa urukundo uzanyibutsa urukundo ngwino mwana uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto uzaza byose ugeze wanjye uti ngwino mwana wanjye uti ngwino mwana wanjye ngwino hasigaye umwanya muto kuko uzahozwa uzahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru ugeze iwanjye mu ijuru oh Yesu ni mwiza Yesu ni mwiza nubwo buryo bwonyine Imana yashyizeho dushobora kuguma mu gakiza nuko tuguma kuyishingikirizaho yonyine nuko tuguma kwishingikiriza ku buntu yatugiriye nibwo buryo bwonyine bushoboka ko ushobora kudatembanwa ngo ubivemo nuko uguma kuyishingikirizaho amen reka tubiririmbe ari isengesho ry'umutima wawe ubiririmbe ubivuge no mu magambo uvuge ngo mu gihe hagize icyaza kikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri uru rugendo mfite uzazuca uwo mugozi uzabumboshya umutima nezezwa no kubohorwa nkabona uko ngukorera uzaze Yesu turagukeneye mwami twese kwacu ngo tugendane nawe Mana imbaraga z'umwuka wawe zitsinde kamere yacu muri twe mwami tugukorere tubohotse tugukorere nta kidushinja uzazuca uwo mugozi uzabumboshya umutima nezezwa abera b'Imana reka turirimbane uzazuca uwo mugozi uzazuca uwo mugozi nezezwa abona reka twifashishije ayo magambo haleluya Imana yabwe icyubahiro reka twifashishije ayo magambo ubibwire Imana n'amagambo yawe wuririye kuri ayo magambo
buriye ku ijambo ry'Imana ritubwira ngo niyo iduha gukora ibyo ishaka n'ibyo ikunda. Amen. Mwami wacu, uyu mugoroba ni umugoroba waduhaye kugira ngo tuze imbere yawe. Urashaka kudukiza. Nta n'umwe wahuye nawe ngo atahe uko yaje, gasubire yuko yaje. Mwami, umunsi wahuye n'umugaragu wawe Zakariya, yasohotse rwose bigaragara ko mwahuye. Igihe wahuye Mwami na Pawulo ntiyongeye kuba usanzwe. Waravuze ngo nituguma mu ijambo ryawe tuzamenya ukuri, kandi uko kuri kuzatubatura, imitima yacu izabatuka. Egrozi silent tamondre bizaba. Mwami, imitima yacu nta kindi dushaka ko ibatukaho n'ibyaha byatunaniye kandi tudashobora no kwitsindira ubwacu. Mwami Yesu, keretse gusa kuguma mu kuri kwawe. Yesu, turakwinginga uyu mugoroba kugira ngo utubashishe kuguma muri uko kuri, uko wahamirishije rwose kuko utumenyesha. Wakumenyesheje abagendanaga nawe, nabo bakumenyesha abandi bagabo bo kwizerwa. None natwe bitugezeho. Yesu, turinde kuba ibigwari ngo uku kuri tubeho tugukandagira, ahubwo utwemerere ijambo ryawe ritubature umunsi ku wundi, tubaturwe naryo. Uzasuca uwo mugozi, uzabumboshyo eblemilaroskainoni epopti yazisanskoiberia. Ibyo bidutera umunezero Mana, nuko tubaho tubohotse. Uzasuca uwo mugozi, uzabumboshya umutima, nezezwa no kubona uko ngukorera. Uzasuca uwo mugozi, uzabumboshya umutima, Mana, imitima yacu ikeshwe nawe. Uwo mucyo ni wo bugingo bw'abantu. Umucyo wawe ni wo utumurikira. Uzasuca uwo mugozi, uwo mucyo ni byo tabaza rimurikira ibirenge byacu, tukamenya aho gukandagira, tukamenya imyanzuro dufata Mwami iboneye yo muri uwo mucyo. Nezezwa, nezezwa nabona uko ngukorera. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, turakwizeye Mana. Bana b'Imana, ni ibintu bitangaje, ni ibintu tudashobora gushyira mu mibare cyangwa muri logike ngo twumve ibintu Imana ibikora iyo twumva amagambo nk'aya, itubohora ku migozi yo kwirebaho no kwiramenya no kwishaka ibyubahiro byacu, ikaba iri kutubohera ku birenge bya Yesu. Amen. Mugume ku birenge bya Yesu bana b'Imana. Hari abirushya muri byinshi, ariko abaguma ku birenge bya Yesu baba bakiriye umugabane batazapfa. Amen. Reka dukomeze dusenga, bwira Imana ngo iguhembure, twakire impemburo yayo muri ibi bihe bya none no kuri uyu munsi. Umutima wawe ukomeze kwishimira Yesu.
nkomeza nkomeze kw'ibihe bigenda bishira sanze nashoboye byose nkeneye fata ukuboko Yesu nkomeza nkomeze kw'ibihe bigenda bishira nsanze nashoboye muri byose nkeneye dusubizemo imbaraga ni wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora dusubizemo imbaraga dusubizemo imbaraga ni wowe Mana yacu ni wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora tugende twe gucogora dusubizemo imbaraga dusubizemo imbaraga ni wowe Mana dutegereza wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa twiruke twe Yesu kunanirwa tugende twe gucogora tugende twe gucogora dusubizemo imbaraga dusubizemo wowe dutegereje muri iki gihe cya none Mana wowe umurimo wawe Mana twiruke twe kunanirwa twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora Yesu dusubizemo imbaraga dusubizemo imbaraga ni wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa twiruke twe kunanirwa Yesu tugende twe gucogora tugende twe gucogora dusubizemo imbaraga dusubizemo imbaraga ni wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe Uwiteka we Uwiteka we Uwiteka we hembura umurimo wawe wawe muri
imitima yacu Yesu subiza intege mu bugingo bwacu hembura murimo muri hembura imitima yacu irakunyotewe umurimo muri twe dukeneye Yesu muri iyi si ya byinshi, muri iyi si ya bizi, muri iyi si ya byinshi y'abavuga byinshi. dukeneye mwami wowe ijwi ryawe, ijambo ryawe warabivuze muri Zaburi ya 19:8 ngo amategeko yawe asubiza intege mu bugingo bwanjye. ngo ibyo Uwiteka yahamije n'iby'ukuri, ngo wiha umutima wanjye umunezero. mwami reka duhemburwe nawe, niho usubiza intege mu bugingo bwacu, ukatuyobora yo gukiranuka ku bw'izina ryawe. reka dukomere umwami w'abami amashyi kuko ari utwumva. Hallelujah. Hembura